Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu ni Jean Claude Habimana ubifuriza amahoro y'Imana. Muraho neza. Banyarwanda n'abanyarwanda kazi mfite ubutumwa uyu munsi butugenewe twese abanyarwanda bari mu gihugu imbere n'abari hanze yacyo ndetse n'inshuti z'u Rwanda. Turi mu gihe kigoye nubwo nta bihe byoroshye turiho kuva imyaka myinshi ishize. Ariko uko bwije uko bukeye biragaragara ko ibihe birushaho gukomera. Abizera Imana baravuga bati turi mu bihe by'imperuka. Ni iminsi y'imperuka niko kuko imeze, Bibiliya ntikivuga mu minsi y'imperuka azaza ibihe birushya, aribyo turimo uyu munsi. Ku Rwanda by'umwihariko dufite ibihe birushya u Rwanda rurimo kunyuramo mu myaka itari mikeya kugeza uyu munsi. Ni amateka maremare, amateka arimo ibikomere byinshi, amateka arimo agahinda, amateka arimo umubabaro ukomeye cyane mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko uyu munsi nifuje kubaganiriza ku kintu kimwe cy'ijambo ry'Imana dusanga muri Amosi. Amosi ibice bitanu umurongo wa 18 haravuga aya magambo. Muzabona ishyano mwabifuza umunsi w'Uwiteka mwe. Mbese umunsi w'Uwiteka murawushakira iki? Uzaba ari umwijima si umucyo. Ndasubiramo aya magambo. Muzabona ishyano mwabifuza umunsi w'Uwiteka mwe. Mbese umunsi w'Uwiteka murawushakira iki? Uzaba ari umwijima si umucyo. Ubutumwa nifuza kubagezaho bushingiye kuri iri jambo. Kwifuza umunsi w'Uwiteka. Nibyo koko mu bihe turimo igihe cyose umuntu wese aba yifuza, uri mu gahinda aba yifuza ko yahuzwa amarira cyangwa se yahumurizwa, uri mu byago aba yifuza ko byashira cyangwa byashira yakoroherezwa, ubabaye nawe akumva ko nawe akeneye guhumurizwa, uri ku ngoyi akumva ko yabona gutabarwa. Nibyo koko umuntu wese yifuza icyiza ku buzima. Gusa umunyarwanda yabirebye arabishishoza kuko ibihe bihora bisumburana iteka, akavuga ati ntagahora gahanze. Bishatse kuvuga ko nta kitagira iherezo. Ijambo ry'Imana twemeza ko ikintu cyose cyagize itangiriro kizagira n'iherezo ryacyo. Ikiba kiriho ni igihe gusa. Bibiliya irongera ikatubwira ngo iyaba bari abanyabwenge ngo babitaye ku iherezo ry'ubugingo bwabo. Iyo tuba twakabaye abanyabwenge abanyarwanda twakagombye kuba turimo guhirimbana dushakisha icyatuma tuzagira iherezo ryiza. Ariko ni ikibazo gikomeye cyane kuri bene wacu, ni ikibazo gikomeye cyane kuri twebwe nka sosiyete nyarwanda. Turababaye cyane kandi dufite ibibazo bitewe n'uko muri twe ubugome buriyongera, ibyaha bikiyongera, umwijima ukarushaho gucura mu buzima bw'Abanyarwanda. Tugategereza umucyo igihe kinini n'uyu munsi tukaba tutarawubona. Gusa abizera bo bafite ibyiringiro, ibyiringiro bidakoze isoni, ibyiringiro bifite ubugingo. Dufite ibyiringiro by'uko iri joro tubona uyu munsi rizacya. Ntizimbye mu magambo nagira ngo mbwire abanyarwanda ubutumwa buteye gutya. Turimo turaca mu bihe koko ubona by'iherezo ry'ibihe, ariko by'umwihariko hakaba n'iherezo ry'ibihe biri mu Rwanda. Hari amasezerano menshi ku basenga Imana, yewe n'abatizera Imana. Hari ibyiringiro, hari ibihamya nabo bashingira babaga bati impinduka yemera komanga ku miryango y'u Rwanda. Kubera impamvu zitandukanye abantu bashingiraho, ari impamvu z'intungarutoki cyangwa se n'impamvu mu buryo bw'imyemerere dufite mu isi y'umwuka cyangwa mu buryo bwa roho. Hari ibimenyetso ntashidikanywaho ko impinduka iri mu Rwanda kandi irimo gukomanga ku mpande enye z'igihugu cy'u Rwanda. Bitewe naho wahera ubara, umuntu wese
yakagombye kumenya havuye nahageze. Nibyo koko hari abavuga ko arafite ibyiza bagezeho, ariko nanone urahindukira mu rundi ruhande ugasanga nubwo hamwe bamwe bavuga ko ari ibyiza ndiko bavuga bati amahano, ingorane, ibyago, ibibazo. Ubwo sinajya muri detaye z'ibindi bintu byose biriho: ubukene, inzara, akarengane, ingoyi, ihohoterwa, igitugu gikabije cy'ubuyobozi buri mu Rwanda. Ariko nanone hakaba hariho ibyiringiro by'uko gutabarwa kuri hafi cyangwa impinduka iri hafi. Nshingiye kuri ayo magambo twavugaga mu kanya haruguru, tuvuga ngo ikintu cyageze itangiriro cyose kigira iherezo ryacyo. Kandi nk'umunyarwanda nguko avuga ngo ntagahora gahanze, buriya iyi ngoma mubona nayo yasanze hari indi havuye, n'iyi nayo izavaho haziho indi. Ubwo nibwo buryo buriho, kandi nubwo abantu batabyemera babishaka, ariko niko kuri. Ubutumwa rero by'umwihariko bwari ugeze gutya ibintu byo hano bibiri tubwiye gutebutsa umunsi w'Uwiteka. Ariko ntabwo ari ikibazo cyo gutebutsa umunsi w'Uwiteka mu buryo bwo kuvuga ngo Yesu azaza ryari, kandi koko umuntu wese utaka, umuntu wese ubabaye, umuntu wese ufite agahinda, ufite ibyago, twese turatabaza ngo Mana uzarengera ryari Abanyarwanda, uzahorera ryari amaraso y'Abanyarwanda ahora ameneka ku manywa na nijoro, uzageza ryari kudakutuna muri cumu mu gihugu cy'u Rwanda, kudakura Abanyarwanda mu buretwa, kudakura Abanyarwanda mu nzara, kudakura Abanyarwanda mu bucakara, ku ngoyi. Ariko nagira ngo mpumurize Abanyarwanda mbabwira yuko Imana irimo gukora imirimo ikomeye. Nubwo harimo ibyago byinshi, nubwo harimo amakuba menshi, nubwo hari ingorane nyinshi, ariko nagira ngo mbabwire ngo Uwiteka ari mu nzira kandi arimo arakora. Nagira ngo nkeburere Abanyarwanda muri rusange, abasenga n'abadasenga, abemera Imana n'abatayemera, abantu bose mu buryo bw'inyurabwenge, nagira ngo mbasabe ngo Banyarwanda, iyo kirageze kugira ngo Abanyarwanda twese dushyire hamwe, twumve byibuze ibishoboka kumvikanwaho, tubyumve kimwe. Tugomba kwemera ko igihugu cyacu kiri mu kaga, kandi ko twifuza ko ako kaga n'ingorane byashira. Ikibazo gihari ni iki: Uwiteka yari mu nzira atunganya imirimo, cyangwa avuga ati ndaje ndabatabaye, hari abashaka kuvuga bati Mana badutabara muri ubu buryo. Ntabwo Imana ifashwa muri ubwo buryo, ntabwo ikeneye imbaraga zawe. Iki ikeneye ni imitima yacu, ni imyemerere yacu, no guhinduka. Buri muntu wese akava mu ngeso mbi, buri muntu wese agahinduka, akarwana uko ashoboye, tugakiranukira Imana. Dukwiye kuyubara no kwicira bugufi. Ubwo Imana yaburiraga Ninewe, abazi inkuru za Yona murabyibuka, n'urufi Ninewe bamaze kubwirwa iby'icyaha n'ububi bwacyo n'ibihano bitegejwe bibategereje cyangwa se bibagenewe Imana yari yafashe, habayeho guca bugufi. Habaho guca bugufi, umwami w'Ninewe aca bugufi, yambara ibigunira, yisiga ivu, atakambira Uwiteka kubwo igicumuro n'ibicumuro nako Abanyeninewe bari barakoze, Imana yari yabarakariye. Igihe kirageze ngo Abanyarwanda natwe twinire twisuzume. Dufite akaga gakomeye n'ibyago byinshi, bimwe buri muntu wese mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari uruhare yagiye agira kugira ngo tube turi mu kaga kangana gutya. Gufata rero responsibility ku bibazo dufite ntabwo bifitwe na benshi, ahubwo ikimaze kuboneka ni uko bamwe bameze nk'abicaye mu ntebe z'ubushinjacyaha, abandi z'ubugenzacyaha, abandi b'ubucamanza. Tukaba turebera ibibazo by'u Rwanda mu ndorerwamo zitandukanye, umuntu wese uko abyumva n'uko abibona, ariko nta n'umwe wireba ngo arebe uruhare afite cyangwa se n'umuti waboneka kugira ngo agire uruhare mu kugira ngo Abanyarwanda bakire. Iyi myumvire rero iteye gutya izatuma Abanyarwanda dukohora n'akaga gakomeye n'ibyago bikomeye kurusha ibyo dufite uyu munsi, hatabayeho guhinduka. Ariko ntihabaho guhinduka, ni uko buri muntu wese
mbere yuko ucira ubanza mugenzi wawe, mbere yuko utunga urutoki mugenzi wawe, ubanze nawe wawe witunge, winire, wisuzume. Ese muri aya mateka nyarwanda ninde cyangwa se nge nawe ntaho nta ruhare turufite tubifitemo? Yewe n'abana barimo kuvuka muri bino bihe barimo baravukira mu byago bikomeye cyane, ese iyo bakuze bakamenya icyiza n'ikibi nta ruhare nabo bagira muri ibi? Nimba koko ari uruhererekane kandi n'ibibazo bikomeye cyane by'amateka amaze kuba umuzi, ndetse hakabamo n'ibyaha bikomeye cyane, hakabamo n'inzara n'inyota zo gukiranirwa, ndavuga gukabya gukora ibyaha, ubujura, ubwicanyi, ubugome bwose bushoboka. Abanyarwanda turi muri sosiyete ikomeye muri kino gihe cyane, yarasenyutse mu buryo budasanzwe, ku buryo uretse Imana yonyine niyo yadutabara, naho umwana w'umuntu ntabwo byoroshye gutabara undi. Hanyuma ariko kuko Imana yo igifite amaboko kandi kicaye ku ntebe y'imbabazi, iracyafite ubwo bushobozi n'ububasha bwo kuba yakiza igihugu cyacu. Ariko biransaba ko nawe, njye nawe, twese tubasha kwinira, tukisuzuma kandi tukagarukira Imana. Impamvu abantu barimo bifuza umunsi w'Uwiteka, impamvu abantu barimo bifuza ku Rwanda hari umunsi runaka, ni uko hari impaka zikomeye cyane. Hari abavuga bati intambara izageza ryari kutaba mu Rwanda? Igisubizo ni intambara ku Rwanda, igisubizo ni uko havaho ubutegetsi ku ngufu. Yewe na Kongo ubwayo ifitanye ikibazo n'u Rwanda tuzi twese kandi kiri ku mugaragaro. Hari ababona ko Kongo yatinze gutera u Rwanda, ariko nagira ngo mbwire Abanyarwanda, hari ikintu twifuza Abanyarwanda kandi atari cyiza. Ubundi byakabaye amahire uru Rwanda dufite uyu munsi, ubwo ndabwira abarurimo cyangwa barutegeka, n'uru Rwanda benshi muri twe tururi inyuma kubera imiyoborere mibi cyase n'amateka, twese twakagombye kugira uruhare mu kugira ngo intambara ye kuba mu Rwanda. Twagombye no gusaba Imana ikadufasha ntihabe intambara mu Rwanda, kuko wenda babaye mu ntambara bo bafite igitekerezo, bazi ko intambara imera, bazi ko intambara irwana. Ariko Abanyarwanda natwe dufite amateka yerekana ko ikintu gisa n'intambara ku buzima bw'Abanyarwanda kiradushegeza. Kandi abafite imyaka yigiye hejuru gato maraze intambara zabaye mu Rwanda n'icyo zadusigiye. Nabo bari ku butegetsi n'intambara babayemo kandi uyu munsi bakirimo. Ubundi umuntu uzi ikiguzi cy'intambara ntago yayikunda, nta nubwo yayishoza. Maze kubona rero ko abantu bakunda intambara n'abantu batazibonye. Naba bitwa ko bashize zidushoramo ni uko batigeze nabo bajya ku rugamba nyarwo ngo bote umuriro w'intambara w'imbunda n'amasasu. Wenda babaye mu gihe cyo gutegeka no gutanga amabwiriza, ariko urwo rugamba ntago baruzi. Ariko uretse kwirengagiza ibitambo biba mu ntambara, ingorane ibintu birangirika, abantu bakangirika, igihugu kigasenyuka, turatakaza, ari urwana n'urwanywa, twese turahungabana. Sinibaza n'impamvu habaho Abanyarwanda barimo bavuga bati tuzageza ryari ko kanaka atinze gutera u Rwanda, kanaka katinze. Umuntu urimo gutinza gutera u Rwanda cyangwa se kujyana intambara mu Rwanda ni uko azi ubwenge, ni uko akunda Abanyarwanda, ni uko akunda igihugu, kabone naho yaba atari Umunyarwanda. Nuko abazi ikiguzi cy'intambara, nuko ashyira mu gaciro. Ubundi intambara yakagombye kuba igisubizo cya nyuma gishoboka, ariko nimba hari izindi nzira zishoboka zari zikwiye gukoreshwa zose zikarangira, kugira ngo harindwe kumeneka amaraso. Ikibazo cy'Abanyarwanda dufite muri iyi minsi twese tugomba kubitekerezaho, ni icyaha cyo mu mutima dufite. Abantu bifuza ko intambara iba mu bandi baturanye, ikaba muri Kongo, ikamara Abanyekongo, twebwe twigaramiye, ahubwo twicara hano tukogeza, amaradiyo akogeza, abanyamakuru bakogeza, tukaba turi aho tumeze nk'abantu barimo bareba umupira ku kibuga. Ariko ni umupira cyangwa se ni umukino urimo gutwara muzima bw'abantu ku isi, amaraso arimo arameneka nk'amazi ameneka. Ariko hakabora umuntu wo kurira no kuborogera inzirakarengane zirimo kuducika,
abanyekongo bashize imyaka ibaye n'imyaniko barabara miliyoni 10-12 zimaze gutikirira muri intambara uyu mwaka cyangwa si imyaka uyu mwaka ushize wose kungana kuva intambara yadutse muri Kongo igarutse imaze gusiga abantu badasanzwe bamaze kwatikirira abandi bavanga mu byabo babayeho nabi barayirwa ntambi nabo bari bafite iwabo ariko muri rusange ibi ntabwo bitunguranye kuko uteza ziriya ntambara niwe nuko bameze ntawe ukigira ibye aranyaga kica kiba ntawe ukigira ijambo abanyarwanda babaye nk'amatungo bashorera bakajyana mu ntambara uko bashaka abana b'abanyarwanda bamaze gutikirira muri ya ntambara ntibagira ingano abasirikare b'u Rwanda bari mu Rwanda bagombye kuba bazi iki kiguzi cyane kuturusha ariko nimba batabizi nabo no kwirengagiza gusa icyana uvuga cyo mu mutima nuko habaho kwishimira ibyago by'undi kandi natwe tutiretse kwishimira ko intambara iri muri Kongo kwishimira ko hari uwafashe agasozi n'utafashe agasozi uwakate uwagatwaye n'uwakatswe hakaba ibintu byo kogeza gusa ariko twagombye kumenya ku mpande zombi ko turimo gutakaza hari abandi rero bameze nk'abantu batakivuga bati abanyarwanda mu Rwanda bose ntiwende bazapfe bashire iki gihugu kiramutse kishizemo abanyarwanda abifuza kukijyamo bazayobora iki abari mu Rwanda nabo hari abari aho bicaye bageretse akaguru ku kandi bata abanyarwanda bari hanze baragashira bakagwa ishyanga yewe n'ikimenyimenyi bahora batanga inkunga cyane no gushaka ubushake bwose bwo kugira ngo barimbure abanyarwanda bari hanze cyane cyane batavuga rumwe n'ubutegetsi ese mwebwe mwiyo mutekereza ibyo mwumva urwo Rwanda rurwanya umwe nyine ese bo abanyarwanda bose bavuze bati noneho kami ka muntu no mutima we bizagenda guteze buri muntu wese nagira ngo nibutse abanyarwanda bari imbere mu gihugu n'abari hanze yacyo ko iki gihugu cy'u Rwanda gikeneye buri muntu wese ibi bintu byo buheza nguni n'ubugome n'umujinya wo murandura nzuzi uri mu banyarwanda ku mpande zose ukwiriye guhagarara dukwiriye kwinya twisuzuma ko buri muntu wese navuze ko ashobora kuba afite uruhare mu buryo bumwe cyangwa ubundi muri aya mateka tuyisanzemo muri kino gihe dukwiye gushima Imana kuko hari abantu batekereza kure bamwe bagakora ibishoboka byose kugira ngo hakeho igitutu gishobora gutuma hari impinduka ishobora kuboneka ariko hatabonetse ibitambo bikabije u Rwanda n'abanyarwanda dufite icyaha gikomeye cyane cyo kwikunda gukabije ko kumva ko ibyiza twe bigenewe hanyuma kandi tukumva ko hari abandi bagomba kurimbuka kugira ngo tubeho iki cyaha ni icyaha gikomeye kandi kiri mu mitima y'abanyarwanda benshi Imana ikwiye kutubabarira cyane umunyarwanda yaba ari twebwe abanyarwanda muri rusange duhagaze tukajya mu cyuho tukarizwa n'izi ntambara tukarizwa n'imeneka ry'amaraso rya hato na hato muri twebwe abanyarwanda ndetse no mu baturanyi twakagombye kuba twaragize uruhare mu guhagarika uyu inkundura y'intambara n'abantu bigamba dufite abayobozi cyangwa dufite abategetsi bigamba amaboko bigamba imbaraga bigamba ibigango bigamba intwaro bigamba kubazi kwica kurusha abandi aka niko kaga nibyo byago dufite kwisanga mu gihe nk'iki ngiki dufite ubutegetsi bumena amaraso kandi bukunda kwemena bukanibyishimira bukaho dukururiye ibyago n'akaga gakomeye gutya kugeza ubwo abaturanyi n'amahanga aturebera kumva ko nta bundi buryo bushoboka amaherezo ari uko abanyarwanda bazarimbuka bagashira kuko umunsi batumennyemo amabombe ntago azatoranya ntazareba kuri minista ntazareba kuri umututsi ntazareba kuri umuhutu ntazareba kuri umutwa ntazareba n'agasozi kawe ntiwazareba ko ari Nyarutarama cyangwa barebe ko uri mu Kinigi cyangwa n'ahandi hose mu misozi yagize u Rwanda birakwiriye ko umunyarwanda wese atekereza ati ibi dutegereje ni ibiki tukwiye kwicura tukava mu bitotsi abandi bakava mu murengwe bakava no mu mudamararo kuko turugarijwe mu buryo bukomeye kandi ku cyaha rusange twese dufite nagira ngo rero ndangize nkangurira abanyarwanda cyane cyane abanyapolitiki kwisunga Imana mu bitekerezo kwisunga Imana mu byemezo kwisunga Imana mu migabo n'imigambi
cyo kugira ngo tubone amahoro arambye mu Rwanda. Twirengagiza ubuheza nguni, twirengagiza agahinda n'umbyago twagize, ariko duce bugufi twemera umugambi w'Imana ku gihugu. Birashoboka ko niyo ntambara yaba, ariko intambara ikaba abanyarwanda bose bazi mu kiguzi cyayo, bakamenya n'ikibategereje. Umunyarwanda wese afite uburenganzira bwo kubwirwa aya makuru no kuyamenyeshwa, kugira ngo twumve buri muntu wese amenye akaga kariho, kuruta uko abamwe bajya hari bakogeza bakajijisha abandi bababwira ko bahagaze neza kwica abanyekongo, ariko abanyarwanda bo bagomba kuryama bagasinzira ngo bafite ubwirinzi. Tugomba kubwira abanyarwanda yuko ikiguzi cy'abanyekongo barimo gutanga kugira ngo amaraso yabo arimo ashirira kuri buriya butaka bwabo ko ari ibintu bidufiteho ingaruka mu buryo bukomeye cyane, kuko natwe icyo kiguzi tuzagitanga. Kubwira ineza y'abanyarwanda rero, nifuzaga ko abanyepolitiki bayidufashamo cyane mu kongera gushishoza uburyo cy'ikibazo cy'u Rwanda kigomba gukemurwa, kuko abanyarwanda twishyize mu bibazo. Ibi ni ibihe turimo twagombye kuba twarakumiriye kuva kera, ariko ntibyadushobokeye, none tubyisanzemo. Dufite ubutegetsi butajya bushoboka na gato mu kwemera amahoro no kuyakunda. Ni abanyamahane, ni abagome, ni abicanyi, ni abarimbuzi, niko kazi, niwo muhamagaro. Ni ibintu rwose batabeshyerwa ko nabo barabyigamba. Ariko nagira ngo mbabwire nabo, ni ubutumwa bwihariye bwabo. Iyo ntambara bashatse, iyo ntambara bavuga ko abantu basenga tubuza ko ibaho, igihe kirageze nabo ngo bayibone nk'uko bayishatse. Barayiciririye, igihe kirageze ngo nabo bayibone. Kandi ikiguzi cyayo ni kirekire, nabo bagomba kucyumva. Ariko babaye abanyabwenge nabo bakisubiyemo, bakavuga bati intambara, izi ntambara Imana zidutsindire. Nicyo cyonyine gishobora kubakiza, kigakiza n'imiryango yabo. Ariko nimba ari ibyo bagakomeza kwihagararaho no kutagunda ijosi no kutava kwizima, igihe kirageze nabo ngo iyo ntambara bayibone, kandi ikiguzi cyayo kizaba kiremereye. Nkaba nshimira by'umwihariko umuyobozi wa Kongo muri kino gihe, Felix Antoine Tshisekedi, urukundo akunda abanyarwanda. Bamwe bashobora kuba batarubona, ariko ni umugabo uzi utunze umutima w'ubwenge, umutima w'impuhwe, umutima w'urukundo ku gihugu cye ndetse no ku baturanyi. Iyo mvuze ibi ngibi, abanyarwanda ntabwo bamwe muri twe bashobora kutabyumva neza, ariko niko bimeze. Kuko iyo ari undi uteye nk'umutegetsi dufite mu Rwanda, ubu Rwanda ruba rwarabaye umuyonga, kuko ubwo bushobozi burahari. Ariko kuko ikibazo atari umuntu ku giti cye, ikibazo ari imiyoborere mibi, icyo kiguzi cyangwa se icyo gisubizo cyagomba gutangwa habayeho kugerageza n'uyu munsi bakigoragoza, kugira ngo byibuze umunyarwanda arindwe amasasu, arindwe amabombe. U Rwanda rwacu rugeze kuba ari rutoya, rebe ubutaka bwacu ukuntu bungana, ariko urebe ubwinshi n'ubucucike bw'abanyarwanda uko bumeze mu gihugu, urebe ubwinshi bw'abanyarwanda bari hanze yacyo bari ishyanga. Ngaho mbwire, hagiye ayo masasu nimba kuko hari cyasigara, rebe imibanire yacu n'abaturanyi, nta hantu tukinywa amazi. Mu Burundi dufitanye ibibazo, Kongo dufitanye ibibazo byo bikomeye cyane, Burundi na ku Bugande ni ikibazo, Tanzania nayo numvishe byavutse ari n'ibibazo bimaze iminsi, ariko ubu hariho ikibazo gikomeye nanone cy'ibibazo byo kurya, harimo ikibazo cy'umuceri n'ibindi. Maze rero abanyarwanda, iyo batabona ngo turebe dushishoze tubone ko twugarijwe, igihugu cyacu ntabwo arakarwa. Igihugu cyacu kigomba kubana n'abaturanyi byanga bikunda. Tugomba gushaka uburyo kinayo mahoro twayabona y'abaturanyi. Ariko ibintu byo kwihagarara no gukomeza kugira amahane, ingaruka zituriho nk'abanyarwanda. Igihe kirageze kugira ngo abanyarwanda bime amatwi abategetsi barimo gushuka abanyarwanda. Propaganda zirimo zishuka abanyarwanda,
kari amahoro kandi ntayo. Igihe kirageze kugira ngo Abanyarwanda bariho mu gihugu no hanze yacyo tukwiye guhagarika kogeza ibintu by'intambara. Abantu bari bicaye aho ngo turebera ngo bazashira ryari, bazashira ryari. Intambara ifite uko ikora ku muntu wese. Birakwiriye ko twunamira Imana, tukubarara hasi, tugapfukama, tukarambika ibyo turimo n'ibyo twishingirizaho hasi, tukasenga Imana, tugatakambira Imana igakiza igihugu cyacu. Ahari aho hari icyo Imana yakora, ahari aho Imana yadukura ku ngoyi, ahari aho Imana yadukura mu buretwa, mu bubasha n'ubushobozi bwayo. Amateka arabitwereka muri Bibiliya, uko Abisirayeli bavuye mu Misiri cyangwa muri Egiputa, bakujweyo imbaraga zikomeye cyane. Ariko Imana yabanje gutanga ibimenyetso, itanga ibimenyetso ku Bisirayeli, itanga ibimenyetso ndetse no kuba kwa Farawo, ku butegetsi bwari buriho na ku bwami bwawe bw'icyo gihe. Imana nicyo nyikundira, itanga ibimenyetso ku mpande zombi. Buri muntu wese aramuburira kuko turi ibiremwa by'Imana. Aba bagome mubona, aba bicanye mubona, nabo ni ibiremwa by'Imana. N'abandi bari muri victime nk'Abanyarwanda nyine muri rusange, turi ku ngoyi, turi mu bucakara, turi mu ishya, twahejejwe ishyanga n'abandi bicwa, bahigwa bukwari, na abo bose twese hamwe turi ibiremwa by'Imana. Kandi Imana idukunda kimwe. Gusa iyo hagiye kuba ikikondo, igikorwa gikomeye, Imana iburira buri wese. Nagira ngo mburire abategetsi barenganya, mburire n'Abanyarwanda barenganywa, mburire n'abaturage duturanye mu bihugu byacu byombi uko ari bine, pardon. Nagira ngo mbabwire ngo twese dukeneye amahoro mu karere k'ibiyaga bigari, dukeneye amahoro muri Afurika, dukeneye amahoro ku isi. Ariko nubwo hari intambara, hari ibibazo, hari ibyo tudagomba guhindura, ariko kuri uruhare rwawe nanjye nkuru rwanjye, turi ko twabona amahoro arambye y'igihugu cyacu. Ibintu byo guhangana, twitana amazina, bamwe mwumva ko ngo abandi baturwanya, bagiye kutwaka iyo ntambara, n'icyo ibintu byampangara ngo hangara igihe kirageze kugira ngo bishyirwe hasi. Kandi tutabishyize hasi nabyo bizishyira hasi. Hari izindi mbaraga zigiye gutuma Abanyarwanda baza baceceka, twese tugaceceka, ahubwo tukumirwa. Koko urabona ko biduteye agahinda kubona umuyobozi w'igihugu cya Kongo afata ijambo ati hakagira uwibeshya, noneho nzabereka. Abanyarwanda bagahita bakora intambara, barangiza bati ko yavuze ko azatwereka ko ntacyo akora. Uranyumvira Abanyarwanda n'ubwenge bwabo bamwe aho bageze, ko ngaho katongeye katatubwiye. Uzi umunsi uri mutebutse uwo ari wo? Bibiliya yabitubwiye, abantu batebutse umunsi w'Uwiteka. Dufite akaga gakomeye cyane, kuko ngo uwo munsi uzaza ari umwijima, ntabwo ari umucyo. Umunsi w'imiboroga, abantu bashaka intambara muri kino gihugu. Tshisekedi arimo yisubiraho, ntabwo arimo ashaka gukora intambara, ntabwo arimo gukuraho Kagame, ntabwo ari uko bigenda. Umuntu uzi ubwenge wese yirinda intambara uko bishoboka. Nibyo koko, aragaragaza kwihangana no kugerageza gushoboka pe ku gihugu cye cyaratewe kugeza uyu munsi. Ariko akaba ari ubwirwa ngo nace bugufi, ashyikirane n'abamurwanya, ashyikirane n'ikindi gihugu cyamuteye, cyatwaye ubutaka bwe. Ariko nagira ngo mbabwire ko nabyo atari uko bizacira, bizaguma gutyo gusa. Abantu barihangana ariko bikageza igihe cyo guhagarara, bakavuga bati no, ibigomba guhagarara. Ariko impamvu bitinda, na Bibiliya bitubwira ngo impamvu Kristo atinda kugaruka ngo ni ukugira ngo arebe ko njye nawe twakwihana. Ariko hari abandi baba bari aho bati Yesu uzagaruka ryari, uzaza ryari ngo uzurimbure isi. Ariko yarimbura isi se wowe uhagaze, wese ntuzarimbukiramo? Mureke imbaraga z'Imana, imbabazi z'Imana zidutabare kandi zidutwikire. Imana idushakire igisubizo nyacyo kirambye. Ariko twe gukomeza kwigamba imbaraga tutanafite, turi ubusa. Mwana w'umuntu, uri umusa, turi ubusa. U Rwanda ni ubusa, yewe ni FPR mwumva yaciwe ni ubusa. Nubwo bica abantu bakarimbura abacu bakatumenesha, ariko nabo ni ubusa. Twese turi ubusa, turi umukungugu.
twavuye mu nda ya mama twambaye ubusa tuzasubira ntacyo tujyanye. Aba bose mubona bica abantu bakarimba nabo bazapfa. Ubu butegetsi abantu bakunda barwanira baharanira bakamarana nabwo ntabwo nabwo ntiburamba burashira. None se bimaze iki? Bimaze iki muri iyi si kuba gica kandi nawe ukazayivaho? Bimaze iki kurimbura imbaga kandi nawe ukazagenda? Bimaze iki Banyarwanda, Banyarwandakazi, gukirira mu nduru no gusahurira mu nduru, gukira aho abandi baburiye kubera yuko wanyaze ugatesha ukarimbura ugasenya? Abantu ngo baragutinya, abandi bakamenesha ibyago by'abandi akaba ibyo byishimo byawe, wowe wumva bizagereza he? Wowe se urengana, urimo urakora iki? Ikintu gishoboka gikomeye cyoroshye kandi gikomeye kurusha ibindi ni uguhamagara Imana mu mutima wawe. Twese tugashinga ugufi mu mitima yacu tugasaba Imana ikaturengera. Murakoze cyane. Nagira ngo nibutse Abanyarwanda rero, abifuza intambara mu Rwanda, abifuza intambara mu karere, abumva ko bafite uburenganzira bwo guteza ibyago abandi ariko abandi badafite uburenganzira bwo kubibatera, nagira ngo mbabwire ngo ikintu kimeze nk'akamaramaka, ikintu kigaragaza nk'aho mu karere n'ubwo ibintu bimeze nk'ibisobanye ariko hari ibigiye gusobanuka kandi n'ibisobanuka buri muntu wese azabimenya. Gusa dusaba Imana, twegera Imana, tube mu ruhande rw'Imana, ahari aho bene wacu nawe ubwawe nanjye twese, hari igihe Imana yaturokora ikaturokorera ubuzima, ikaturokorera n'ubugingo. Yewe niyitarokora ubuzima busanzwe, ikarokora ubugingo bwacu, kuko twese niyo tujya. Murakoze rero cyane. Nagira ngo nkebure abantu mu buryo rusange nka sosiyete yacu, ukabwirwa benshi kumva beneyo. Buri muntu wese mu ruhande rwe, abihaye Imana, abanyapolitike, abanyamakuru, aba muri sosiyete sivile, twese uruhare ruratureba rwo kugira ngo turebe ku gihugu cyacu cyaba amahoro, kandi aya mahoro nayo akazaboneka arambye atarayo urwererutso, hakabaho igisubizo cy'ubuzima burambye. Kuko izi ntambara za hato na hato, ubwami bukuraho ubundi bugakandamiza ubundi bugakandamiza abanyagihugu bitewe n'ingufu zakoreshejwe, n'iki hakwiye kubaho igisubizo kirambye gituma Abanyarwanda twese twicara tukareba ko tugomba kubana mu gihugu nk'Abanyarwanda ntawihejwe. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Yari Jean Claude Habimana. Kumana bayi.